Ladies and gentlemen, put your hands together for Benita Maherezi. Amashyi menshi cyane. Santana Sauce. DJ. Mumeze très bien. Mwese murabizi, mujya munabibona abaperezida bo muri Afurika ukuntu bagiye ari inshuti n'abahanzi. Perezida wo muri Tanzania ni inshuti na Harmonize. Perezida wo muri Uganda ni inshuti na Chameleone. Perezida wo mu Burundi ni inshuti na Big Fizzo. Perezida wacu murabizi ni inshuti na Christopher. Ejo bundi mwagiye mubibona selfie zafashwe, Christopher akabipostinga kuri platform ziwe. Ikintu cyanangaje nyuma yaho ni ukuntu Christopher yagiye avuga ngo perezida ni bene wabo. Mumeze très bien. Nakoze ubushakashatsi ku bw'ubuzima, nsanga buriya kogera muri dushe nziza bituma ugira ibitekerezo byiza, kogera muri dushe mbi bituma ugira ibitekerezo bibi. Ntekereje dushe nogeragamo yo mu rugo, nsanga ituma ntekereza kubaho nk'inkoko. Noneho ndavuga ni ese ni gute nabona dushe nziza nkareba ko ngira ibitekerezo byiza? Niga nyiri inama, nkora akantu ko kujya gutira dushe mu baturanyi. Ndagenda noneho, ariko nabonye nyine itandukaniro ryo kogera muri dushe nziza no kogera muri dushe mbi, kuko dushe z'abaturanyi nogeragamo nabonye itandukaniro pe. Byatumye ntekereza neza, kuko ubu ndi gutekereza kubaho nka Shaddyboo. Mumeze très bien. Mfite mama ni umuntu utebya cyane, ku buryo nyine kera murabizi ukuntu wakundanaga n'umuhungu imitoma ikibaho, ariko ubu ngubu urukundo rwajemo ubwenge bwinshi. Nyine umuhungu twakundanaga yigeze kuntera umutoma, arambwira ngo iyo izuba ritaza kuboneka ninjye wari kuzamurikira isi. Ndagenda mbwira mama, kuko mama ni best wanjye, niwe mbwira amakuru yanjye yose. Ndamubwira ati siko umuhungu yambwiye ngo iyo izuba ritaza kuboneka ninjye wari kuzamurikira isi. Mama ahita ambwira ngo ariko iyo si ni iyawe nawe. Mumeze très bien. Mba mbabwiye ibyiza by'Ikibungo ni uko ari byinshi, nanjye ndimo. Ako kamanda ko kamanda mvuga iby'Ikibungo akampa pisi iza mu kirere. Nari nzi ko uri umwana w'i Kigali utega imodoka, kumbe nawe utega agataro nkanjye. Mumeze très bien. Mfite mama ni umuntu ukunda gutebya cyane, iyo muri kuganira ijambo avuga aba arihagazeho, ku buryo yambwiraga ko Merisi tutaziranye. Nkamubwira ati mama, Merisi turaziranye, ni na bosi wanjye. Ngo ariko Benita nawe kwibyariye Merisi muziranye. Show iheruka Merisi ndamubwira ati mama ajya avuga ngo ntabwo tuziranye, wambabariye ukampa ifoto turi kumwe kugira ngo nemeze mama. Mama yari yayintumye. Merisi arankundira pe, ampa ifoto turi kumwe, turi no guseka tunegeranye. Ngenda kugira ngo nemeze mama, ndamubwira ati wabonye ko Merisi tuziranye? Arayireba, arongera arayireba, arambwira ati mwana wanjye, kuva ryari wiga gukora photoshop? Ejo bundi uzanzanira ifoto umbwira ko wakoze ubukwe na Zaba. Thank you. Ukinga hongera inyana ubwawe.